Bahe kaze mwese mukomeje kubana na Impinga TV nizere ko mukomeje kumererwa neza aho muri mu bice bitandukanye cyane by'isi ndazi neza yuko mugenda murushaho kugubwa neza duhagaze ku musozi wivuga butumwa duhagaze ku musozi kugira ngo dutangaze inkuru nziza ya Yesu Kristo munyemere rero mbere yuko dutangira ikiganiro ndetse nakira n'umubyeyi tugiye kubana nawe mbanze nshimira Imana hanyuma turagize n'Imana ikiganiro tugiye kugirana nawe kugira ngo kizagire umumaro kuzacyumva kuzakireba izamugirira umumaro data mu izina rya Yesu ndagushimiye ibiriho byose biriho kubwo umugambi wawe yaba igikorwa icyakorwa cyose kiriho kubwo umugambi wawe reka ntihabari twebwe muri iki kiganiro ahubwo habe wowe kandi uzumva iki kiganiro wese uzakireba ntihazabe nk'imbaraga z'umwana w'umuntu zamukoresha ahubwo umwuka wera azakorere muri we amufashe kugira ngo asobanukirwe ibidasobanutse mu izina rya Kristo urakoze amen tubahaye ikaze murakoze cyane ni amahoro yego wenda kugira ngo udukurikiye muri aka kanya bamenye mwatangira mubibwira hanyuma tuze kwinjira mu kiganiro nitwa Muyombano Joseph ndomo pastori mitoro ry'ubuziza abanyura paruwasi ya Rwera mu Bugesera hejuru y'ibyo kandi ndi n'umwarimu mu ishuri rya Bibiliya abadukurikiye murabyumva tujye kuganira n'umupasiteri tujye kuganira n'umubyeyi ukuze tujye kuganira n'umwarimu mu buryo butandukanye birumvikana neza yuko ikiganiro tujye kugirana kirabaza kuba kirimo inyungu nyinshi turaza kujya cyane cyane wenda tuvugane na mwarimu umunsi turavugana na mwarimu hari inyigisho nyinshi zitandukanye zigenda zigishwa ariko noneho turaza kuvuga ku nyisho z'ubuntu ziri hano hanze wenda n'umwe nababigeneye urubyiruko bavuga bati n'inyisho ziri kwangiza urubyiruko n'inyisho ziri kwangiza abakiri batoya abandi babisobanuke baganira n'undi muntu akakubwira ati ahubwo izi nyigisho nizo z'ukuri icyaduhanga urubyiruko koko ahubwo runazifate ruzakire cyangwa se akaba nabo babyakira nabi reka wenda mbere yuko turi buze kujya gusobanura iby'izi nyigisho z'ubuntu bw'Imana reka mudufashe ubundi mu by'ukuri agakiza ni iki agakiza ni impano y'Imana Bibiliya itwereka ko agakiza ari impano y'Imana yageneye umuntu kugira ngo akizwe yego ariko ikibazo cyakwibaza ngo umuntu akizwe iki kuko niba wabayeho agakiza bakwiye gusobanura umuntu akizwe iki iyo uvuganye n'abantu benshi ukamubaza uti si warakijijwe uti narakijijwe wakijijwe iki se njyewe nakijijwe kwiba nakijijwe itabi nakijijwe inzoga nakijijwe ubusambanyi ariko njyewe iyo mvuganye nawe mubwira ko atakijijwe kuko icyo ngicyo si ko gakiza ahubwo gakiza ni uko katugaragariza ko umuntu ubwe ni icyaha ku bwa kavukire ni icyaha yakoze icyaha atanahari kubera icyaha cya Adamu byatumye umuntu atandukana n'Imana kuko icyaha cya Adamu kiduha ibihano bibiri igihano cya mbere ni urupfu urupfu ari rwo gutandukana n'Imana igihano cya kabiri ni umuntu guhabwa ishusho y'icyaha aho ari hose ni umunyabyaha ntabwo rero aba umunyabyaha kubera ko yasambanye kubera ko yibye ahubwo abasanzwe ari umunyabyaha ibyo ngibyo abantu bavuga ko bakijijwe ni imbuto z'ibyaha uramutse wuriye igiti ugakuraho za avoka ntabwo uvuga ko avoka wayirimbuye ahubwo icyo gihe aracyafite iyo kamere y'icyaha icyo gite ateye noneho rero ubwo kubera icyaha umuntu yakoze yarapfuye nyine afite igihano cyo gupfa ariko hari ikindi kintu gikomeye cyane ni umujinya w'Imana uwo mujinya w'Imana rero uri hejuru y'umuntu w'umunyabyaha ntabwo ukurwaho rero no kwavuze ngo mwami nasambanye cyangwa nibye mbabarira ahubwo uwo mujinya wakuweho na Kristo ni umurimo Kristo yakoze watumye uwo mujinya w'Imana ubasha gukurwa ku muntu ni ukuvuga ngo wa mujinya
imana ifite hejuru y'umuntu w'umunyabyaha Kristo niwe wawakiriye kuko yaraje yambara ishusho y'umuntu bibiri tubwira ngo yahindutse icyaha ku bwacu amaze kuba icyaha imana imurebye iyo dusomye byo dusanga hari n'igihe imana yamwimye amaso kuko yari yamubonye ko ari icyaha imusukaho uburakari bwayo agezaho naho ataka ati data niki kikundekesheje Imana imwima amaso kubera icyaha ariko amaze kwakira bwa burakari bwose nibwo yavuze ngo byose birarangiye kuko yararangije umurimo wo gucungura umuntu no kumukiza wenda kumureta mukomeza aho ngaho kuko nubundi nagira teri mikoreshwa hano hanze nabavuga ngo byararangiye bagatavuga bati ngo twikorere ibya mu byukuri aha ngaha hasobanutse neza ibyarangiye Yesu yaravuze ngo birarangiye ni ibiki ibyo Yesu yarangije no kuvuga ngo igihano hejuru y'umwana w'umuntu kubwicyaha niwe wakirangije noneho akirangiza gutere no kuvuga ngo cya gihano n'umujinya wose nibyo Imana yagombaga gusaba umuntu ngo abe yakora ku giti cye abone gukiranuka Yesu niwe wabirangije ntabwo bikimushingiyeho ntabwo bishingiye ku mwana w'umuntu ahubwo Yesu yabirangirije muri wa murimo yakoreye ku musaraba kubwo gucungura umuntu aha ngaha buri wese cyangwa se benshi bumva bivuzwe gutya ahita avuga ariko se noneho dukomeze dukora ibyaha kuko Yesu yabirangije icyo gihe abantu baba badasobanukiwe agakiza icyo agakiza ubundi agakiza no gukiranuka kw'Imana ihumuntu ugukiranuka kw'Imana kutabasha gukorwa n'umuntu cyangwa gukorerwa ahubwo no gukiranuka kw'Imana iyo yatunganije igatwiga uko gukiranuka gutunganiriza mu mwana wayo giteka giteka ryose none iyo mpamvu bivuga ngo umuntu agomba kwakira Yesu kwakira Yesu si ibitekerezo kwakira Yesu ni icyemezo umuntu afata ariko nabwo atari imbaraga ze zibitaho ngo ni umurimo w'umwuka wera ni Imana ugaye ibikora rero ni Imana ibikora umwuka wera ka akemeza umuntu kuko bibira iratubwira ngo nzabohereza umufasha ariwe umwuka wera azemeza abantu iby'icyaha iby'icyaha ntabwo ari ukubacira urubanza ko bakoze ibyaha ahubwo azababwira ibyakorewe icyaha icyo azemeza abantu iby'icyaha bishatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo azemeza abantu ko badashoboye gukiranuka na guki bibashingiyeho noneho bibemeza ko ubwaba ari abanyabyaha yego noneho kubera kuby'abanyabyaha ntashobora kwikura kwazi akeneye rero umukiza Yesu rero yaje niwe ubigisubizo niwe uvuga ngo birarangiye abigisubizo cya bya bindi atashoboraga gukora nimba sinzi nimba numvise neza ariko byaba bivuze yuko gukizwa sukureka nkuko wenda bikorwa ahubwo gukizwa no kwakira amakuru y'icyo wakorewe ko ari igikorwa wakorewe hanyuma icyo gikorwa akaba ari cyo ukizwa no kumenya ayo makuru ntabwo navuga ko ari ukwakira amakuru ko amakuru ushobora kuyumva yatambutse kumva ari ukuri cyangwa si ukuri ahubwo no kwizera by'ukuri kwemera by'ukuri kw'icyo gikorwa cyakozwe ari wowe cyakorewe yego kandi ukacyemera ucyakiriye ko kikurangirije ikibazo wari ufite cyo gukiranuka yego ko utakigeneye gukiranuka kwawe ntabwo ugikeneye gukiranuka kwawe ahubwo wakiri ko gukiranuka kw'Imana ko guhagije ni nako Pawulo yatangaje ni itangazo njye mvuga ko ari itangazo yego iyo usomye abaroma igice cya gatatu umurongo wa 21 hatubwira ngo dore noneho gukiranuka kw'Imana kwarabonetse yego
apana kujya gushakisha mu bindi washakishirizagamo imana yo yarakubonye yaragutanze kwa kundi Yesu yavuze ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo noneho Paul atanga zitangazo rivuga yuko kwabonetse kwarabonetse nta ntago tujya kugushakira mu misozi cyangwa handi handi yego ahubwo kwarabonetse ntago ari uko tugiye kurema Imana yaragutunganije imutunganiza mu mwana wayo niho akomeza muhora amavuga gukiranuka kw'Imana kwarabonetse ntiguheshwa n'imirimo itegetswe n'amategeko yego ahubwo tuguheshwa no kwizera Yesu Kristo kandi agakomeza ngo tubihirirwa ubusa yego tubihirirwa ubusa nabwo tubihirirwa nuko hari akantu wakoze niyo mpamvu agakiza rubuntu ngo hataza kugira n'uwirata ko hari ikindi kwari kindi kintu wakoze ejo tazagira ngo kirusha abantu iyo wakijijwe utekereza urukundo rw'Imana nakini kigutemberamo umva urukundo rw'Imana yagukunze umurimo Imana yakoze udafite hakano nakamwe ahubwo ari Kristo gusa wakoze uwo murimo ni nabyo bigutera umunezero kumva ndagira ngo ko hari abantu bavuga ko bakijijwe ariko bahora mu buzima bwo guhagarika umutima utarimo amahoro yego ariko iyo wamaze kwakira agakiza nibwo uba ufite amahoro yuzuye ntabwo ufite indishyi yuko uzacirwa witeka yego uri muri Kristo uri ntabwo ufite indishyi yuko utazajya mu ijuru kuko Bibiliya itubwira ngo twicaranye na Kristo ubwami bwo mwijuru mu buryo bwo mu buryo kuko yaratwimye adukora mu bwami bw'umwijuru atujyana mu bwami bw'umwana w'ikuru turi kumwe na Kristo mu buryo bw'umwe mu buryo bw'umwe kandi umwuka ni uzaho n'Imana kandi nta uza kunkuramo kuko ndi kumwe nawe nicaye mu ijuru ubwo rero njyewe mfite umunezero kubera ko nakijijwe narakijijwe nakijijwe umujinya w'Imana ahubwo urubanza rw'ibyaha rukindi noneho wenda iyo wenda habonetse nk'umuntu wigisha izo nyigisho hari abahita bavuga bati urashaka kwigira umukiranutsi kandi wiyita umukiranutsi aba yise Imana inyabinyoma iki cyanditswe Yohana yanditse mu by'ukuri ko numva byaba bitandukanye umuntu wamaze kwinjira muri Kristo ko byaba bisa nk'aho iki cyanditswe cyaba kitamureba reka nkubwire hari ikintu abantu bamwe nyine badasobanukirwa ni ukuvuga ngo dufite kamere ebyiri muri twe Pawulo niko atugaragariza hari kamere y'icyaha cya kindi na kubwiye cya Adamu yego iyo kamere iri muri twe ntawe yagiye hari kamere y'Imana twakira tumaze kwakira ubutumwa bwiza tumaze kwizera Yesu Kristo kagakiza duhabwa n'ubuntu noneho ku bwa kamere ya yindi y'icyaha twitwa abanyabyaha twitwa abanyabyaha kubera ko nyine dufite ya kamere ya Adamu yego noneho kubera kamere y'Imana iri muri twe twibwe turakijwe turi abakiranutsi ku bwa Yesu Kristo ntabwo turi bo bakiranutse kubw'imbaraga zacu nk'uko nakubwiye ahubwo turi abakiranutsi erega nuko gukiranuka ni ukwa Kristo ni n'Imana ubwayo itwita abakiranutsi kuko gukiranuka si ukwacu kwitondera mu mwana wayo ntabwo aritwe twiyita ntabwo aritwe twiyita Imana itwita abakiranutsi y'ubwayo kandi ntabwo itwereka ko twaba abakiranutsi kubera ko tutakoze icyaha ahubwo ibona ko turi abakiranutsi mu mwana wayo kuko ubundi twari abanyabyaha turi n'icyaha imbere yayo ariko tugeze muri Kristo Yesu Kristo aradukiranura atwita abemewe mu zindi ndimi justifying niwe dusobanura imbere y'Imana ntabwo ari twe twisobanura ahubwo abamaze kwizera ubutumwa bwiza Kristo niwe dusobanura niwe wenyine byanze bikunze umuntu dukurikiye muri aka kanya wenda nibikunda uzashyireho comment kugira ngo tuzongera tubonane na pastor tuzakomeza kubana cyane uno munsi cyari ikiganiro ariko tuzagira amahirwe yo kubana nawe noneho mu nyigisho zitandukanye agiye ategura inyigisho yigisha abantu batandukanye ku isi mu buryo bufatika mu buryo buhoraho tuzaganira nawe ariko kimwe mu kintu benshi batekereza baravuga bate se ushobora kubwiriza umuntu uri mu kabari
cyangwa se ufite ubundi buryo ubona n'ubundi gukora ibyaha nta kintu bimutwaye akumviza inyigisho se ntizatuma ahubwo arushaho kwangirika abandi bakavuga bati ubundi nibyo Yesu yarabivuze ngo nimuze mwese abarushye n'abaremerewe ni byiza ko abantu babanza bakaruha byiza ko baboneka ba pasiteri cyangwa se abigisha b'ibyaha babanze babakangi babahabure none namara kuza ngo amaze kuruha aba ari bwo yumva ubutumwa bwiza mwebwe nka mwarimu uburyo bwiza izingisha abantu bazakiramo se kuki ubundi imitima yinangira muraza kutubwira muri ubwo buryo ubyukuri yaba ari mu kabari cyangwa yaba atanakabujyamo nkuko nakubwiye ntibimubuje kuba ari umunyabyaha yego kuba umunyabyaha si uko yagiye mu kabari no kuba atari mu kabari ni umunyabyaha kuko afite icyaha muri we noneho gukiza kw'Imana ntibiterwa n'aho uri ntibiterwa n'uko uri mu kabari cyangwa se utari mu kabari no mu kabari waho waba uri hose Imana yaguterurana n'inzoga zawe ukamenya kwakira ubutumwa bwiza ukabyakira ku icupa ryawe ukabyakira ku icupa ryawe ukakira ubutumwa bwiza ukawarigumaho ukamenya umurimo Yesu yagukoreye noneho wa murimo cyangwa se kwakira bwa butumwa bwiza nibwo buguhindura yego nibwo buguhindura kubera ko wamaze kwakira impano y'Imana muri wowe none nkuko utagize uruhare mu kugira ngo agakiza kaze muri wowe nako udafite uruhare kugira ngo uhinduke ahubwo uruhare ni rwa Kristo muri wowe rwo kuguhindura icyo twebwe kidufasha nuko iyo usomye abakorinto ba mbere ba kabiri igice cya gatanu kuva ku murongo wa 14 haratubwira ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata ni uruhe rukundo ni wa murimo yakoreye ku musaraba wibutse ko Imana yamwinye amaso ku bwanjye wibutse ko hari igihano yahanwe ku bwanjye ibyo bimpata kutagumya kunezeza kamere yanjye ahubwo ngashaka guhora mbaho kubw'umwami wanjye wankunze si njyewe rero ubikora ubwo reka nkubwire niba ari ukuguhata si uko ubundi wabishakaga ahubwo nuko ubundi wowe ubwawe hari ikindi kigukurura kugira ngo winezeze ubeho nk'uko wari uri ariko rwa rukundo atari ko bagukubise ibihano wenda by'ubutumwa bwiza atanga ibikora ibi ibabaza ukora ibi ahubwo bitewe n'urukundo umenye rw'umwami wawe wumva ko Kristo aguhata kutagumye kunezeza kamere yawe ahubwo ukwiye kubaho kubw'umwami nayo nkubwire ko ari umuntu ashatse kubona ngo ca munsi y'intebe urabona uko ngana sinaje kwemera ko nacamo ariko hari imbaraga zinduta ziri inyuma ngo camu nayoberwa igihe nanyuriye yego niko urukundo rwa Kristo rumeze rurampata yego kugira ngo mbeho kubw'umwana si amategeko rero mpata yego si imirimo y'idini cyangwa ibindi ahubwo kubera wa mwami wankunze n'urukundo rwe numva nanezezwa no kubaho munezeza wenda mumaze igihe muri pasteur tugaruke nda ku pasteur ariko sinzi nimba wenda mwaratangiye mwaramenye ubutumwa bwiza cyangwa se wenda byaraje nyuma mwadusangizaho gatoya mugasangiza abantu badukurikiye igihe wenda mwakiriye inkuru y'ubutumwa bwiza iyo experience wenda rimwe na rimwe ni nacyo wenda focus y'ikiganiro cyanjye navuze nzatindaho cyane kubona abantu bagizweho n'ubutumwa bwiza icyo bwahinduye ku buzima bwabo bakimara kumva inkuru inkuru mwayumvise ryari mwayumaze igihe kingana kimukijije agakiza njyewe ntabwo nari nzi icyo ari cyo nari ntazi n'iby'abarokore cyangwa n'ibyewe n'iby'imana na bibiliya nari ntarayibumbura ni itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu mu 1979 ni saa cyenda hari saa cyenda z'amanywa ni umunsi ntashobora kwibagirwa kuko niho nabonye kamere y'Imana mu bugingo bwanjye icyo gihe nari nibereye mu rugo abasore baza kundura bahubwo sinzi niba barabizeye ubutumwa bwiza simbizi ariko bantumiye mu giterane cyari cyateguwe n'umuryango w'abasoma bibiliya muri ike hariya mu kiyovu kwa presbyterien bakoraga ibintu bya bible study buri wa gatandatu bihuje amadini yose
mageze nasanze umunsi bari bwige muri Matayo atubwira ngo mu gice cya 11 murongo 28 kugeza kwa 30 ava ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura kandi muzanyigiraho koko muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu mu mitima yanyu noneho nibwo bwa mbere nari numvise ayo magambo nibwo bwa mbere nari ngiye mu materaniro y'abantu ba navuga hari babaporoso nibwo bwa mbere nari impageze noneho byatumye nkanguka kugira ngo numve ibyo ari byo urumva twagiye mu matsinda atandukanye uravuga ngo ni gute umuntu yabona uburuhukiro mu mutima nicyo cyari kibazo muri discussion muri discussion ni gute umuntu yabona uburuhukiro bwo mu mutima nange rero byatumye ngira amatsiko yo kumenya ni gute umuntu yabona uburuhukiro bwo mu mutima ibitekerezo byabaye byinshi baravuga bati ariko nta buryo umuntu yabona uburuhukiro bwo mu mutima atakiriye Yesu ubwo rero natusubiye inyuma kwibaza umuntu yakira Yesu ati nibajije se nigiye nabatijwe kuko nari narabatijwe nyine ngeze mu mwaka wa gatanu wa primaire ese ni nabaye no muri korali muri Eglise Katolike nkajya no gufasha padiri n'umuhereza ariko nsubiza amaso inyuma y'icyo gihe cyose nsanga ntarigeze nakira Yesu ntabwo nabajije aho ngo umuntu yakira Yesu ati kuko njye numvaga bamwe hari babisobanukiwe mba frustre numva na mbese ariko bitangira kungwaniramo mu mutima noneho baza guhamagara amatsinda ngo atange raporo ku byo bize kuri buri tsinda risobanura ibyo bize barabitanga barangije batari ko umuntu wifuza kwakira Yesu ntataye aze gusigara hano barangiza amateraniro ndagenda ngeze ku muryango umutima urakubita kutashya udasobanukiwe uko wakwakira Yesu subiye inyuma ndagenda ndicara hanyuma umuntu aza kumbaza turakora iki mu rusengero ko narisigaye ndi njyenyine ndavuga rero bavuze ko umuntu wifuza kwakira Yesu asigara ubwo wari uje gutunganya urusengero arirukanka anzanira undi muntu niba ari umupasiteri ntubimbaze ko nicyo gihe ndaherukagayo niba ari inde simbizi aragaruka azana n'umuntu arambwira ati ufite ikibazo cyo kwakira Yesu ati rero kwakira Yesu ni ukwizera ko yagupfiriye akikorera ibyaha byawe akabambwa ku musaraba ari wo wazira ubundi ukamwakira nk'umwami w'ubugingo bwawe ati ushobora kubikora ndabyemera yanyoboye mu gusenga icyo gihe nibwo nizeye ko nakiriye Yesu nk'umwami w'ubugingo bwanjye kandi nibwo naherutse muri urwo rusengero natangirira ibyo byiringiro ko Kristo ari muri njye kandi mfite ubugingo buhoraho ntiwongera kwibona nk'ibyaha aho ngaho niho nagiye nahuye n'ingorane z'abigisha aho abigisha nibo banyerekaga ko ndi umunyabyaha hari abaje bakambwira bati rero ntabwo burya Imana ikwemera keretse uvuze mu rurimi rushya abandi baraza bati burya Imana ntikwemera keretse ubatizwe mu mazi menshi abandi bati burya Imana ntikwemera keretse wubahirije isabato njya mu ntambara Imana iranyemera cyangwa ntinyemera nta bibiliya nagiraga nta ariko nizeraga ko cya gikorwa nakoze Kristo ari mu bugingo bwanjye yego noneho ku buryo bamwe bankuriye bati reko tujyemo Kigali kujya tubaza Imana kwitwemera ituze yego ariko se na nkagenda ibyo tukoze byose ntago byageraga kunyota niho Kigali wagiye nagiyeyo nirirwaga mu ishyamba nsaba Imana ngo Mana uranze Mana uranze ariko nza kugirirwa ubuntu murano n'umukozi w'Imana umwe mubwira ikibazo mfite ati se ubundi warakijijwe niyemera ko nakijijwe ko nakiri Yesu ndabyemera ati se usoma Bibiliya ntoya ati soma Yohani igice cya mbere umurongo wa 12 icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwabana n'Imana yego kubwo ibyo rero zera Bibiliya ikivuga ubundi bemere kuri umwana w'Imana yego aho rero niho numvise ko bohotse mbatuwe nizera icyo Bibiliya imbwira kuva icyo gihe utangira kumva ko uri umwana w'Imana utangira kunezerwa noneho byaje kunze winjiye mu muhamagaro w'upasiteri
arizo nyigisho wigisha izo nyigisho nyigisha ni na ubwo butumwangira ntabwo eh none se nta ntambara wahuye nazo zabagenzi bawe baba pasteri bo bashaka kwigisha bitandukanye n'ibyo wigisha nyinshi cyane kuko nagezaho numva nibaza icyo umuntu yakora kuko nabonye ko ndabitoro nari ndimo sivuga izina ryanjye singombwa rwose nagiranye intambara n'abapastor ndabwira ko umuntu agomba kwizera ko yakijijwe bihagije niba utizera ntuzajya mu ijuru ahubwo nkatangazwa n'uko abantu batabyemera ngibaza urusengero rwuzuye abantu 300 batabyizera ko bazajya mu ijuru niba utizera aho uzajya bizagenda bite uzizera ryari aho rero natangiye kugira ngirana intambara n'abantu batandukanye kandi kumva ntibihura kumva ntabwo bigera ku mutima yego ni ubundi rega bavuga ubutumwa bwiza ariko nge nongera ku butumwa bwiza nyabwo nyabwo ubutumwa bwiza nyabwo nuko Yesu Kristo yabatuye umunyabyaha udashobora kwikiza yego ika akamukiza agakora igikorwa cyo kumukiza no kumubatura hanyuma kuri ubu ngubu byanze bikunze nk'umuntu abenshi ubwo twagiye tuganira babwakiriye ni abantu bavuga ibi babashize amanga wa mugani wa Pawulo uvuga ko ubutumwa bwiza ubukoze isoni ntafite isoni zo kubivuga ntafite isoni zo kuvuga ko yabariwe ntafite isoni zo kuvuga ko yabatuwe murumva byanze bikunze mwabonaga ni mugura n'izo ntambara bituma mutekereza ibintu byinshi cyane mubona ahanini impamvu tutakira mu buryo navuga ngo bworoshye kwakiriza imbabazi ziteka mu buryo bw'iteka kuko ngo tunagire niyo itano security kuko byanze bikunze Kristo ntabwo atanga umunezero uri temporaire n'amahoro ari temporaire n'umutekano uri temporaire atanga itano security yo mu mutima habiki biterwa n'iki biterwa n'imyigishirize hari imyigishirize ntabwo abantu bigisha ubutumwa bwiza nyabwo hari ibyo bita ubutumwa ariko ntabwo ari ubutumwa bwiza nyabwo ubutumwa bwiza nyabwo ni umurimo Kristo yakoze kugira ngo abature umunyabyaha amukure mu buzima bwe amushyire mu bwami bwe mu ijuru ni ukumukura kwa Satani amushyira mu bwami bwe mu ijuru kandi atari igikorwa umuntu yakoze ahubwo ari igikorwa cy'Imana yakoze kandi noneho n'ubuzima bwa Gikristo atari ibyo umuntu akora ahubwo ari Kristo bikora muri we kugira ngo abeho nk'uko Imana ishaka ubwo rero nibwo butumwa bwiza hari umuntu dukurikiye muri aka kanya yizibye amatwi wenda nibwo Imana imugiriye ubuntu bwo gukura iki kiganiro akakirangiza ibindi wenda yagiye abyumva akumva abantu byo bigisha agahita avuga ati ubwo batangiye kuvuga biriya by'ubutumwa bwiza bw'ubuntu ngo Imana yabagiriye bituma abantu bakora ibyaha bituma bigenda gutya muramufite muri aka kanya ni mumubwira ubutumwa bwiza ntabwo bituma umuntu akora ibyaha ahubwo ubutumwa bwiza bukubatura bubatabwiye ibyaha umuntu rero na waba akurikiye iki kiganiro namubwira ngo akwiye kwemera umurimo Kristo yakoreye ku musaraba kuko umuntu ntabwo ubwo ashobora kwikiza nta nicyo yakora kugira ngo ashobore kwikiza ahubwo ni ukwizera ko Kristo yakoze umurimo wo kumukiza noneho akamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe akizera by'ukuri ko kwakira Yesu bitumye aba umwana w'Imana kwakira Yesu bitumye ababarirwa ibyaha kwakira Yesu bitumye ahabwa ubugingo buhoraho kwakira Yesu bitumye atazacirwaho iteka kwakira Yesu ko bimuhesha ijuru atari uko arikorera ahubwo ko Kristo ari we warikoreye kandi akatwicazayo turi caranye nawe mu bwami bw'Imana niba yizeye ubutumwa bwiza rero yizere ko yageze mu ijuru yicaranye na Kristo atuyeyo nubwo turi mu isi ariko turi abana b'ijuru yego turabo mu ijuru yego niyo mpamvu isi nubwo tuyinyuramo umubiri kuko ukiri uw'isi yego duhora n'ibibazo bitandukanye yego ariko ubugingo bwacu ni ubw'ijuru burarinzwe uri muri we ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo bavandimwe twavuga byinshi cyane twaganira byinshi umuririmbyi wo mu gitabo yaravuze ngo ibyo twakora byose n'umwete wacu wose
avuga ngo nagahinda gasazi avuga ngo namarira adashira ngo byose ntibyashobora na gatoyi kudukuraho ibyaha ngo keretse gusa kwemera yuko ayo maraso yatwogeje akunze uburyo muri imbyi nanone yavuze yari ari kubaza nasanze ari ikibazo yabazaga twe twabiririmbaga kandi umuntu atanumva nibyo ari kuririmba aho ariko se warogejwe wogejwe n'amaraso ati mbese imyambaro yawe irera ngwino kwambika umwambaro w'ubukwe maze gusobanukirwa n'abavuga ngo ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwankuyeho imigozi nibwo bwankuyeho imigozi kenshi no tukaririmba ibintu tutazi nibwo bwankuyeho imigozi gaze bikunze reka rero dushimire mwese mwabanye natwe hanyuma tunabasabe gukora subscribe kugira ngo muzakomeze kugenda mubona ibiganiro bitandukanye tuzagenda tubagezaho mu buryo butandukanye reka tubashimire Pastor Muyombano Imana ibahe umugisha cyane tuzabaha ikaze igihe cyose muzamufite icyo musangiza abantu kuri channel yacu kugira ngo murusheho cyane kubwira abantu mu byo kugira ubugiruko kubwira abapasiteri bagenzi banyu kubwira benshi cyane kuko nk'uko mwamuvuze mu kanya urusengero rumwe abantu 3000 bishobora gusangamo umuntu cyangwa babiri ninzira ifunganye reka rero tubashimire ubutaha tuzaza kubareba mu by'ukuri mwaduteguriye icyo muzasangiza abantu badukurikira Imana ibahe umugisha cyane Amen. Urakoze rero namwe Imana y'amahoro ibane namwe kandi n'ukuri umwuka w'Imana akorere muri mwe kugira ngo abari wenyine gukubemeza iby'icyaha ko ari we wenyine ushobora kubakiza gukiza ubugingo no kuburokora Imana ibane namwe ngiye nitwa Gilbert.